Gihe abantu bashobora kukubona mu buzima bumwe ariko ntibatekereze yuko Imana itanga n'ubundi buzima. Icyo ni kimwe mu byo nize. Ikindi nize ko ibintu byose bishoboka. Ikindi nize kwihangana, kuko buriya muri life utihanganye ntabwo wagera ku nzozi zawe. Ikindi nize ko ibintu byose dukora tubifashwamo na Nyagasani, niyo dutiza imbaraga. Bihe bigoye sometimes bakaguhunga, ariko burya Imana yo niyo kugumaho mu buzima bwari bwo bwose. Ya indi yatugumyeho mu buzima bugoye ni nayo iki turiho. Ikintu cya mbere ntekereza ko umubyeyi wanjye yakoze kandi bizatuma mugumaho, n'amasengesho yansengeye amanywa nijoro asaba Imana, Mana afasha umwana wanjye, Mana why not umwana wanjye abantu bamukunda ariko Satani agashaka kumwambura like umugisha wiwe. Ariko ndashima Imana ko uyu munsi Imana yamwumvise.